Uru rwo ni inyana. Nikoma Mukama Mukama karamizwa ingo yenda hano. Kumutesha umutwe wowe uhamagaye gakira ngo umuntu yakumva ubyutse wicaye ukitora hinde umuntu aragukira. Umva se ahubwo nta gitekerezo uri kumuzi ngo turabigenza gute? Ubwo umunsi uyoboye uko biragenda bite? Muzari pa waramutse. Komera. Niko. Burya n'imvura yaguye. Ibyo tubyihore nta hari ibyo nguhamagariye. None uyoboye uko uyu munsi turi buje gufata amafaranga mu kibindi. Mu kibindi. Kwande? Kwande se muri aka gasozi arinda kugira. Suba mu bibina bibi uri kumbwira nawe umbwira nabi. Cyo cyo kwa nyiramapfari. Ikibina gifatagamo hagati mu kwezi suzi ngo ni iki? Ujarajaye nawe hano hose. Umunsi none niko muryoshye mwa. Si utanogoje ntabwo. Cyo mbwira sinyi. Nakora ibintu nakubwiye ngo nabikoze ntakubwiye. Uratangiye ubwo rero wafashe ugiye kwirwa uhagaritse. Nta nabikora nabwo nkubwiye nkabona ntawe ushaka kunyumva. Data wese kubera ndi mubi. Mbwira sibyo mbwira. Umva nyine mubwire. Ariko agatekerezo nari mfite nari nkamaranye igihe. Reba, sundi urafata ngahe? Ndafata ngahe si 7500. 7500 n'igihe waherera ugukoteza. Igihe naherekeye sinamwajya. Ibyo byaguramo inkweto zanjye singoma. Sinibyo. Umva reka nkubwire. Nubundi ndi kumva ari ntica nikize. Uguzemo agashati kamwe kandi dore ko uhora mu ishati imwe nk'indangamuntu ukumva tukagurana kabogo uyu munsi ukuntu twaba tumeze neza buriya. Ntago nagatangaye. Ntago nagatangaye. Ushatse kuvuga ko mvuze ubusa? Ni nkaho uvuze ubusa nyine. Nose uri kumva sikwibi ntabavuga. Nahise ubu ngubu muri uru rugo iyo uri kurureba guca ubonaga nta tungo rukeneye. Tungo se urajya kurizirika he? 7,000 si ubwo si inkoko pa? Si inkoko cyangwa imbeba? Inkoko si yiki uko Kabera yari yambwiye ko afite ihene kandi iriya hene ye ni nziza. Iri ibyara bane. 7,000. Umva reka reka nkubwire. Ako yayibye. Yayibye si kandi isanzwe ari iyi. Ihene y'7,000 sibaho. Nyine umva nkubwire. Je ndabanga muhaye musigare magande. Ntabyo nshaka ibintu byo kujya ujya abana amadeni. Papi yasigayemo amadeni ndabizi bamuzana bamuteruye gutya amapantaro bayagejeje. Bayateruye uzi ngo ntaho ibintu byahindutse. Twanzuye n'ibyo uraguramo ishati imwe uzane n'akaboga. Ariko ntinzaje ndashaka kubaha igitekerezo ngo nimurangiza mumbwire ngo mwanze guca. Ntabwo ihene yo dushaka inyama. Ico ngaho muje kugura ibyanyu. Zana amafaranga ureko ntajya kubizana. Mbese ubundi mawe nawe wajya kuyafata. Aho ngaho mu buriri siko nzi ko wahunitse waje guhinukura ukaja kuguriza. Ndahunika musore ari amafaranga wampaye. Asogereka kwigira igisambo. Ariko nakwigira igisambo nte ndikukubwira ibintu bifite itemberambere mu rugo. Aribyo niko ibyo nzi kubwira. Manje ibyo uri kuvuga ni ibyo se by'amahene ni ibiki? Inyama nizo cya mbere nta afite arara. Ubwo raje ejo bundi nawe turumburago maso gawe uwishinge nyoka ejo bundi nusubira ku ishuri nzaba ndeba uko uri kumbwira. Urumva neza inyama kuri buzirya umunsi gumwe ejo uzaba uri kuzirya. Kudaheruka no kungurira inkweto ubundi narageza ngo ahubwo reka nkwereke ubu tuvugana ndanagiye ntasanga abanantanze. Ngewe ibyo nkubwiye ni ibyo nkurora mu kubirenzeho wibeshye wasobanye ibyo birenge ugenda usatira. Ese muyobo nta n'inyungu. Inyungu si ko ari waragujije 5 ukishyura 3 gusa ngo washijemo 2. Inyungu zayo ndabyibutse. Nawe uri gusakuza ego. Tugeze kwa Nkubana. Nanjye maganje n'ubundi. Nkubana ufite imigabane y'10,000. None mu 10 wajanye 8. Nta wari wagugarura ubwo urafata 2. Kandi cyaje narishyuyemo 4. Ngasigaramo ibindi 4 kandi nawe wicuje. Guteranyirije agenda ni 2 ushigaje. Kwazanye akanyungu wigeze bindi hano nta nyungu hari. Genda. Aho mwigabaye mugenda munyanganya abantu uko tutize. Nenda kututangiye ku ishuri iyo ujayo. Tugeze kwa Doroteya. Doroteya nawe wari ufitemo imigabane y'6000. 4 urabifite. Ubwo urafata 2. Canda. Naye ariko. Canda cyangwa niba utagashaka nawe ugenda. Guteranyaho 2 si 6. Iyi kopera na. Hari inyungu ugeze kuzanira. Kwiciragura heje muraza. Tugeze kwa Foromina. Foromina nawe ndi kubona twarakwanditseho wari ufitemo 7. Ahasigaye oya ni 7 ndi kugareba neza. Muri 7 rero ufite 5 urafata 2. None se inyungu ku mugabane twabibariye hamwe birakomatanyije. None se sibyo? Mwiriwe muraho mukomere. Watinze uri mubi. Ngize ngo kiragancamuye. Umva president mbabarira ngwana nkumpaga amafaranga ndagenda. Agwaga amafaranga gose? Oya nampaganje. Ndagumaga amafaranga. Uyita menshi nkurebe. Reba gira vuba vuba nk'imvura yo mukwanga. Mwari muri aha ariko. Desi ngasi. Ndahabonye ni 7500 urafata. Gampereze. 500. Udakuyemo inyungu. Nazo yigeze nta madeni. Harimo amadeni kandi banyibukije. Yatinze kwishura. Afite ideni rya 2. Ngaho gakuraho niba wiya. 5. Ngaho gakuraho niba wiya. Amategeko ni gahari. Kuzi ko nta n'ubwo ntabwo nitwa Nyirabariyanga di. Ngaho gakuraho nyine. Ndaguhaga. Oya gakure. Wasoma ariko ndinda gusoma iki amafaranga nari nsigajemo ko ngazi. Ubwo ni 7500. Fata amafaranga 16,500. Ukuremo amafaranga 9,000. 7,000 byanyu n'amafaranga 2,000 by'inyungu nagombaga kuba. N'amafaranga agomba gusigara sinaga na ari 2,000. Ariko naranyubutse. Turasiga. Ibyo ntaho binde. Shyira amafaranga gaciro. Mbese mfatwe mva imbere. Ntumbwira ngo nimfatwe. Ntumbwira ngo nimfatwe nshobora Akira baragakote. Mukecuru hari igihe wambwira ngo nimpambare. Mukecuru ni nyoko. Ariko si wowe ubonye amafaranga wagenda uri kuyombagurika. Reka dukomeze. Twagera uri kuyombika. Twikomere. Tugeze kwa Matabaro. Ariko mwabi bisambo mwoka ari ndagera. Ariko si nawe rero ngo nangahe? Ni 2 3 4 5 ni 6 muhanda. 6 se tubizi kuti yavuye. Mumaze mukore ariko we ngaho ganyimeze. Induru yose nayigira. Muhe. Rero kugira nabyembe. Nyoko yizagaza amahwa mu nda wari uri kubona twabaduhombye. Uzabyihorera. Abanyamuryango baragwira wewe ntuzagaruke. Wowe ndi kubona waratanze 8,000 ariko mu 8 wagujijemo 4. Ubwo usigaranye bingahe? Si 4 se ari kubyumva. Nawe uraburana. Inyungu. Inyungu byose ntabikomatanyije. Ugeze utanga kuri ayo mafaranga. Ko abantu bose ko bigize ibimbozo. Agoma. Dore ngagaga. Ngeze kwa Foromina. Yego rata nanjye Foromina narakoteje neza urabizi. Wakoteje neza ndi kubona imigabane zose uzifite. Wishingiye Matabaro ntabwo yishuye. Matabaro si yasigaye mangahe nawe. Singaga ni bitandatu. Usome nawe. Reba kurikije amategeko reba. Singaga yasigayemo 6. Aca gakuremo mbese. Urafata 3. Cyo genda. 3. Ugereye amahoro. Kumbe. Ni sawa. Makuru ni meza. Izi myenda zagukwira. Reba neza abasitari. Wambona nambaye amakabutura. Reba none umupira. Reba. Reba ibyo wavuze. Reba. Reba ico. Ahubwo we. Harimo n'amasogisi. Igosha. Agangaga nazaje ndagambarira ku bote zanjye. Reba. Nikoze. Kandi ncuruwe ari byo mbagamo ncuruza. Hajye. Reba none reba. Reba nago marinete do nigofero do reba. Ubaye umusitari do n'umukandara gutemwa. Reba. Reba n'umukandara. Ugaba noneho reba noneho kujya weme. Iki kintu wakizi cy'abasitani. Ugiye kunyambika imihama mwa? Dore kanze mbikwereka. Uzi ngo ntaho bikubera? Yewe. Noneho reba ikweto do. Nta nubwo ya oya mbabarira mbwiza ukuri ndaberewe. Noneho reba wakubiseho. Ugakubita umupira noneho ubwo ngubwo kujya hano ugashiraho. Oya ariko reka mbanze guhereka ibintu ubundi uri kunyereka. Reba neza. Hari akabebi nzi gafite kuri face gafite n'ubutaye gaparitse fresh kambaye bikini cyangwa ubu short dress nawe menya ko gacumbitse muri train ako gasigaye naho kari kuri case yo kumara habaho mibose ubukeshi ngo niba ushaka kukagira girlfriend kazabona puna na ruka afite be muri weekend nta nibyo gutwara bitch muri bank ubu buciri bwanje bwose nabusizeho defense wagwane wagwane mukobwa wanje niza nariko to say uri kubibona gute ariko mareo noneho ubu ngubu nuko uzaza ndi wabibonye wale ha ize niza nyanza cyane Mukamana ubu naro nta nubwo ukiri na Mukamana uri Mukamaji wale nutu ngutu twaba twabahana vipi vipi Mukamaji yo no mpereze icyango canje umukobwa wacu Ndaranyubutu lolo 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 eyo wagwane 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 wabagaye wabagaye inyama noneho barazizana mu modoka kubera wowe wewe Ndaranyubutu ahantu tugeze ma imodoka tugeze mu kindi cyiciro imodoka papa buriya yaguze nayo irazanye yola yola nguwo mukobwa yari mwiza uwo mukobwa yari mwiza ngo uretse kuba mwiza ngo yarasa n'inyanja ariwo Mukamaji yo yo wagwane wagwane yo yo wagwane wagwane pa iby'abasitari uri kubona bimeze bite ahubwo se naza telefone ibintu bijanye na telefoni rero ibintu bijanye na telefoni Mukamaji anda hano ariko nkwereke mwana ngwino wumva ariko papa ibyo ari kuvuga ariko zushanyuka ziba ngaho zushanyuka ziba wagwane wagwane Ndaranyubutu ndashaka kujya wumvikane nanjye kandi gabanya ubwo bucucu n'ubugoryi umuntu ukuze nkayo nagaza n'uburofa inconesha Ndaranyubutu bavanga tuvuganye ngo iki yola azana ngufasha yola yola oya ubundi agahezo ikirombe waniza ngo hari umuririmbyi numvaga ari kuririmba ngo bituma mu gituza cy'abakita ikirombe ngo alubumu y'ikikoni izatuma mu barapera ari njye witwa bombe dore ni uku nguku wagwane wagwane nzanira iyo basi giterure ariko menya abaga ariko kurabura ariko juragira jurumva wagwa urongera kubwejagura ndahere kuva kare ngo wamaga ibase ndahita nyikumenaho wagwane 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 wavuye ngaha twumvikanye ngo nyine wanconesheje ngo nze kuza kureba ukuntu nasumba akanyama nsumbe paratu. Nkubwire, kubera iki njye nta kintu wanzaniye? Uva nkubwire. Wavuye ahangaha twumvikanye gushya. Nyine ngaho reka tuganire ibintu by'abantu bakuru. Nibyo ndi kukubwira. Njye ndakwemeraga cyane. Wavuye aha twumvikanye gushya. Banza ugonge ariko abantu b'abasitari. Noneho mpite nanagushonesha nawe uteremo agakepo. Ariko za madamu ndaranyibutse. Manzi nanjye nambaye. Uzi ukuntu umeze se? Yewe njye pa ukuntu nabaye. Ari kumwira. Mva nkubwire, gera hano ariko nkubwire utazajura urananteza n'inkende. Ndaranyubutu. Ngo wamagaye inshuro zingahe kuva waza? Nyine urebye nyine ukuntu byagenze, reka nkubwize ukuri. Manzi ufate amanjwa yawe. Zana ngufashe, niba yanze kubifata. Nibyo rata ndi kukubwira. Kandi ntundebe, urandeba guca iyo mirobo ndayikura muyishyira aha ngaha. Ndaranyubutu. Kuva waza aha ngaha. Wandetse umpereza umwanya kugira ngo mvuge. Mva nkubwire rero nibyo nari ngiye kugushonesha. Oya reka nkubwize mushazi. Nakubwiye ngo iki? Mukama niwo menya. Nakubwiye ngo iki? Pa ustari. Ubu none aha ngaha tugiye kumvikana. Kuko kuva kare wari wahereye untesha umutwe. Urarabigena rero ubu ngubu ibintu koko wabikorera ni ibiki mwana? Wavuye aha twumvikanye guki? Nakubwiye kugura ihene wanga kunyumva, nigurira imyenda rero nawe kunshaka iyi. Imyenda wavuye aha twumvikanye. Ntago ari wowe naguze imyenda rero. Ihene wagiye kuzana iri he? Ihene nagiye kuzana siri he? Basi sinyabwo. Reka nkubwize n'ukuri noneho kugira wumve ko ibintu byagenze. Nageze mu nzira nihurira n'utwo twenda mbona ni twiza. Birangira ntuguze. None se ubwo ngubwo izi myenda uri kubona rero. Ndaranyubutu uri kubona imyenda ikubereye. None se uri kubona nari yambaye. Uri kubona imyenda ijyanye nawe. None se ninde wakagombye? Ninde wakagombye? Zihaga wagegerawe. Komera mukama. Umva mbabarira. Akase mukama nabaki ndaranyubutu umwe sari yawo. Ndaranyubutu. Uraramukuta. Ndaranyubutu. Nyine ndaranyubutu mwese. Wagwane. Wanyeretse ndaranyubutu. Wagwane dore nuko amafaranga wayabonye kabisa. Ahubwo si ya gahunda y'ihene. Nari nkeneye amafaranga urabizi nakubwiye ko ndagukopa ariko nkabona amafaranga. Wumve ko rero ko ibintu byo gusumba ihene ntaho nkibirimo ibintu by'imbuzi wapi. Ubu ngubu uri kubona ko nahindura igiciro ariko nta nubwo ndi no kuba ari zino bro. Sibye nibyo habaye rubebe. Wa mugabo ushobora kuva ngaha. Rero ndaranyutwe twavuganye ko araza kugura ihene yanjye. Ninjye twe twavuganye. Mwari mwavuganye. Karagura ihene ahubwo dore ibyarimo. Wa bagaye. Ndaranyubutu. Ndashaka ihene. Ndaranyubutu koko. Umugabo masiki kumwicara kureba muri ibi bintu. Ibikari by'abasazi n'abatamutwe. Ndashaka umpereze ihene wagiye kuzana gira vuba. Ihene wagiye kuzana iri. Ndaranyubutumwa. Nabonye ikiri kukumfasha. Mukama umva nkubwize ukuri n'izina ry'Imana utongera kunsukaho amazi. Gira vuba nsubiza. Nje nagusobanurira uko byagenze. Ibi bintu ukunda ukunguku nabiguze amafaranga 7500. Amafaranga 7500. Nta nakubuze. Wavuye aha ngaha twumvikanye ko ugomba kugura ishati. Hanyuma inyama ziri. Ubaye. Gira vuba. Bite sibo? Imyenda yanjye igira vuba vuba uri mu biki? Hanyuma mwebwe mushaka iki? Urayimukura mu cyanya imwikurire. Ariko nubwo uri kuyinkuramo nayiguze. Kuramo gira vuba. Ko Imana nayiguze ntago nayibye. Gukuramo. Ko wa mugabo uri kumporo. Ese wa muhungu uri kwimana ibintu uri kunkorera ntago ari byiza. Ntago ari byiza madame. No kuri kwimana wanjye ntago ari wowe wabimpaye. Ndebera. Urandebera imikino baba barimo. Si wowe wabimpaye. Nga. Agwa mugabo uri kumporo ubusa no kuri kwimana nta nakubeje uri kumporo ubusa. Nakubwiye ugura ihene yanje uranga. Ko wa mugabo uri kumporo ubusa. We. Uramukuramo ndi no kure. Nakubwiye ngo kumana. Umugabo w'ibintu uri kunkora ntabwo ari byiza, Imana izabiguhembere. Imana izabiguhembere basi reka nsigare nambaye. Kuramo n'ibi. Ngaho ndabonye ubutumwa. Hanyuma si wabiguze? Si wabiguze? Mwigendere nta kibazo gihari. Yawe. Aha, kambwira ukuntu waguze iriya myenda. Mbwira ukuntu waguze iriya myenda, witangira kureba nk'igisambo kuko aha ngaha hagiye gupfa umuntu pe. Ubyihangane sinzi uri bupfe hagati yanjye nawe. Ntabwo nzongera.